Wigira imbere ho gake. Wapi? Umva, inshuti yanjye, wamfashije ariko. Ariko. Wamfashije ariko umwuka. Reba biriya bintu, twumva nshaka kubireba. Oya. Kiriya kintu ni ubwoko ki? Ariko abakobwa, kubera iki mwicwa n'ururondogozi? Nakubwiye ngo ndagutembereza buri hamwe. Mbabarira umfashe ntukarabye mu maso, sibyo? Amaso Abana ba Kigali bayabonye. Ndabazi abana bo. Mbabarira ariko. Kuba naragukuye i Kigali, nkagukura mu bantu bakize, nta mpamvu yo kuntoteza gutyo. Mbabarira nkukozeho tutuzi. Chéri, Mbabarira. tujye kureba. Oya, dodo nayazamuye, uretse mama we. Ariko atari menshi. Umva bébé, bébé, wamfashije rwose, ariko wajya wunama, ariko warwaye umugongo. Chéri, biriya ni ibiki? None se chéri, biriya ni Ngwino nkwereke aho amata aturuka. Urayazi amata? Aha, vamo, vamo bébé, uretse nkwereke bébé. Baba we, ngwino mfashe rwose, ngwino mfashe mukuru. Ntabwo najya. Witinye inka, umva, humura, njyewe nta kintu uri bugutware mari, nta kizagutera ubwoba kandi mari. Mbabarira, mfasha mbere. Wapi, ntabwo. Wamfashije. Nazibonye. Wamfashe ariko, wajya ureka nkagupfukamira? Kuri we nakunze ko nta wundi nigeze nkunda ku mutima wanjye. Nazibonye inka.